yitwa Liam James Penny. Abenshi amakuru mwayumvise, ariko ntago muba muzi ngo yari muntu ki. Ese yavukaga mu muryango w'abana bangahe? Ise umubyara yari nde? Ese yaba afite umwana, yaba se yari asize umugore? Ibyo byose nibyo tuba twagiye kubashakira, hanyuma tukabibazanira kugira ngo mumenye akantu ku kandi, mumenye ido nido. Liam James Penny yavutse. Ndabasuhuje kandi nongeye kubaha ikaze, mwe mwahisemo gukanda subscribe kuri Jojo and Bella TV, aho mwherereye hose mu mpande enye z'isi. Nk'ibisanzwe tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nawe niba utubonye ari ubwa mbere, turakubwira ngo kanda subscribe kugira ngo hatagira ikiganiro kizongera kugucika. Udukandire like, ukore share nubona ko bikwiriye, kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibasha kugera kure hashoboka. Ndabashimiye cyane abakomeje gukanda subscribe. Ndi kubibona turimo turazamuka umunsi ku munsi. Ndizera ko mu minsi iri imbere rwose n'ibihumbi ijana turaza kuba tumaze kubigezamo. Inkuru rero mbazaniye nayitangije umutwe w'amagambo uvuga ngo mwabantu mwe, Gafaranga akunda kuvuga ngo gutunga amafaranga menshi ntabwo ari byo bitanga ibyishimo. Impamvu ntangije uyu mutwe w'amagambo cyangwa se umutwe w'inkuru uvuga gutyo, nuko ngiye kubagezaho inkuru yindi y'akababaro. Muranyihanganira, inkuru ziba zihari nyine natwe tukazizana uko twazibonye. Ni inkuru rero yindi y'akababaro, nayo twabatembereye tubagerera ahitwa muri Argentine, nayo turayibazanira dusanga biri ngombwa ko tuyitangaza hano kuri Jojo and Bella TV, kugira ngo abantu bamwe muri mwe mudukurikira mubashe kwimenyera neza amateka, amavu n'amavuko y'umuririmbyi ukomeye cyane wo mu Bwongereza mwumvise witabye Imana, witwa Liam James Penny. Abenshi amakuru mwayumvise, ariko ntago muba muzi ngo yari muntu ki. Ese yavukaga mu muryango w'abana bangahe? Ise umubyara yari nde? Ese yaba afite umwana, yaba se yari asize umugore? Ibyo byose nibyo tuba twagiye kubashakira, hanyuma tukabibazanira kugira ngo mumenye akantu ku kandi, mumenye ido nido. Liam James Penny yavutse ku ya 29 z'ukwa munani mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatatu. Avukira mu bitaro bya New Cross mu karere ka Health Town mu gace ka Southampton mu burengerazuba bwa Midland mu Bwongereza. Ngaho aho uwo mugabo yavukiye, hanyuma yari umuhungu uwo bita Karen Penny, umugabo ukora akazi k'ubuforomo, hanyuma mama we akaba Geoff Penny nawe w'umuhinzi. Uwo mugabo yavukanaga na bashiki be babiri, akaba yari umuririmbyi ukomeye nk'uko twabibabwiye, waririmbaga mu itsinda ryitwa One Direction. Abo bashiki be rero babiri, umwe akaba yitwa Nicole, undi yitwa Luce Penny, bose bakaba wari umuryango wa Penny nyine nk'uko muzi hariya bigenda, ntabwo ari nk'iwacu, ntabwo bapfa kwita uko babonye, bita bagendeye ku izina ry'umuryango. Uyu mugabo rero urupfu rwe rwamenyekanye ku itariki ya 16 z'ukwa 10 2024, ku myaka 31 y'amavuko uyu mugabo akaba atuvuyemo. Akaba yaraguye muri Argentine nk'uko mwabyumvise dutangira ikiganiro, aza kugwa muri hoteli aho yari yaraye muri etage ya gatatu. Biravuga ko uyu mugabo yari yarabaswe n'ibiyobyabwenge, ndetse no mu cyumba cye basanze yari yamenaguye za televiziyo zari zirimo, basangamo n'ibimenyetso by'uko nyine yakoreshaga ibiyobyabwenge. Aha rero niho
nakuye uyu mutwe w'amagambo wababwiye ngo bantu ntabwo amafaranga menshi ariyo azana umunezero kuberako urebye uburyo uyu mugabo yabagaho nk'umuntu w'umuririmbyi ukomeye ugatekereza amafaranga yarafite ndaje mbabwire inkomoko y'amafaranga ye nk'abazi uburyo ibintu by'uburirimbyi bikora cyangwa se umuntu uburyo ibintu bya social media bikora uraza gusanga amafaranga yarafite yari menshi ariko wakibaza ngo niki cyatumye ubuzima bwe abushyira mu kaga kugeza ubwo ku myaka 31 gusa atabashije gukomeza ubuzima kubera icyo kibazo cy'ibiyobyabwenge byinshi yakoreshaga. Abakozi ba hoteli bari kumwe nawe uwo munsi batangaje ko bagerageje kwaka ubufasha bakibona ko ikibazo kigiye kuvuka, bagerageza guhamagara kuri 911 ariko ntibabasha kubona ubutabazi bwihuse buhagera. Umuntu yamaze gushiramo umwuka. Biravugwa ko rero uyu musore mu buzima bwe bw'urukundo yabanje gukundana n'umugore waje no kumubyarira umwana, ariko ubu ngubu akaba yari arimo arakundana n'undi munyamideli witwa Kate Cassidy, ari nawe bari bamaranye iminsi aho ngaho muri Argentina. Uyu mukunzi we yaherukanaga nawe mu minsi ibiri mbere gato yuko uyu mugabo yitaba Imana, kubera ko mu byumweru bibiri bari bamaranye hariya uyu mukunzi we yatangaje ko akeneye gusubira iwabo aho yaratuye kubera ko yabonaga imyitwarire y'umukunzi we aho ngaho ikomeje kugenda isa nimugora. Uyu mukobwa rero bikavugwa ko we yaratuye ahitwa muri Florida, ari naho yari yasubiye nkuko yabitangaje ku mbuga nkoranyambaga ze urupfu rw'uyu mugabo rukimara kumenyekana. Ariko amakuru aravuga ko ubwo baherukaga kugaragara mu ruhame bari kumwe bombi hari ku itariki ya 5 z'ukwa 12 2022 ubwo bombi bari bitabiriye igitaramo cy'abanyamideli hanyuma bagaragara ku itapi itukura. Ayo nayo na makuru tuba dukeneye kumenya mu buzima bw'uyu muntu uba watuvuyemo kandi yari umuntu ukomeye. Ubuzima bwe bw'urukundo, ubuzima bw'uko yavutse, uko yakuze, uko yabayeho mu muryango, nabyo biba bikenewe kugira ngo tumenye neza umuntu watuvuyemo yari muntu ki. Uwo mwana rero asize uwo twababwiraga yabyaranye n'uwo mukobwa wahoze ari inshuti ye mbere, biravugwa ko ari umwana w'umuhungu ufite ubungubu mu kigero cy'imyaka 6. Uyu mwana akaba yitwa Bia Penny. Uyu mwana rero ni umwana akenshi uyu Penny witabye Imana yakunze kugenda agaragaza ku mbuga nkoranyambaga ze ariko apriva isura ye cyane ku buryo amafoto agaragaramo isura igaragara ariyo make cyane kugira ngo uzabashe kumenya isura y'umwana byagusaba kujagajaga icyo nakita nk'imbuga nkoranyambaga ziwe. Bimwe njye babwira ngo mwige gukoresha imbuga nkoranyambaga neza mu buryo umuryango wawe ushobora kutabigenderamo igihe cyose wowe waba utabyitwayemo neza cyangwa se abakuvuga bafite uruhare mu kuvuga nabi bitagira icyo byafekta ku muryango wawe. Uyu mwana rero uyu mugabo akaba yaramubyaranye n'uwitwa Shelly Cole, uwo mwana ufite imyaka 6, uwo akaba ari we wari umukunzi we mbere yuko amenyana n'uyu nguyu Kate bari kumwe ubu ngubu. Impamvu rero nababwiye ngo uyu mugabo amafaranga yo kuyatunga yarayatunze twabikesheje imbuga nkoranyambaga ziwe ukurikije uburyo uyu mugabo yakurikirwaga. Uyu mugabo kuri Instagram yakurikirwaga n'abarenga
miliyoni 27 kuri Instagram gusa. Hanyuma itsinda ryo yabagamo naryo kuri YouTube rikaba rikurikirwa n'abarenga miliyoni 38. Kubaza ubusobanuro bw'ibyo ndimo ndavuga, bazi agaciro k'aba subscribers cyangwa k'aba followers bangana gutyo ku muntu uri mu isoko ryo gukorera amafaranga ku mbuga nkoranyambaga. Aka kayabo k'amafaranga rero ntabwo kamubujije kubaho yihebye nubwo yari afite byose, hanyuma ari nabyo byaje kumuviramo kwishora mu biyobyabwenge. Kuko uko umuntu agenda azamuka burya muri femu yatabashije kuyikontorora, iyo iramukontorora niko bijya bigenda. Uyu mugabo yamenyekanye cyane mu ndirimbo yakoranye n'iri tsinda yaririmbagamo mu myaka 13 ishize ubwo bari bakiri abana, ari naho bazamukiye cyane, amazina yabo aramenyekana. Ni indirimbo iri ku rukuta rwabo rwa YouTube imaze imyaka 13 yatumye bandika amateka, yitwa What Makes You Beautiful. Iyo ndirimbo akaba ari indirimbo yakunzwe cyane, hanyuma ituma nyine babasha kugera aho bari bageze ubu. Ariko sizo zonyine baririmbye, kuko bafite n'iyitwa Story of My Life, bafite End of the Day. Izo zose ni indirimbo zagiye zikundwa cyane kandi zibazamurira amazina mu buryo bukomeye, ari naho mbabwira ngo amafaranga bari batunze urumva guhera kuri icyo gihe cy'imyaka 13 itambutse, niba umuntu yitabye Imana afite imyaka 31, ni ukuvuga ko icyo gihe bari bakiri abajene b'imyaka hagati ya 18. Gutyo urumva rero kuri icyo kigero cyabo gutunga amafaranga angana gutyo, twavuga ngo biri mu bintu bimwe nabyo bishobora kuba byarabasajije bigatuma bishora nyine muri ibyo biyobyabwenge. Kubera ko nyuma yo gutunga amafaranga, nyuma yo gutunga ibintu byose mu isi umuntu aba yifuza, hari igihe nyine ibintu bigeze aho bikamurenga, nibyo twavugaga atabasha kubikontorora, ibyo bikamukontorora bikaba byarangira bikwambuye n'ubuzima. Nguwo rero umukunzi wa benshi mu ndirimbo izo ngizo mbabwiye n'izindi tutabashije kwandika hano, Liam James Penny witabye Imana, muri bubone ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye ngayo amateka y'uwo mugabo. Mwumvise aho yavukiye, mwumvise aho yitabiye Imana, mwumvise ubuzima bwe bwo mu rukundo n'ubuzima bwe bwo mu buzima busanzwe muri famiye aho avuka. Niyo nshamake twagerageje kubegeranyiriza kugira ngo byibura nimuza kubona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye bavuga bati Liam, muze kubasha kumenya ngo Liam ni muntu ki. Niba rero tugeranye uyu munota wari utarakanda subscribe, wibuke gukanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubana natwe umunsi ku munsi. Wibuke gukanda iyo like, udusigire iyo like kugira ngo turusheho kugushakira inkuru zitandukanye kandi zijya zikugereraho ku gihe zikiri mu nkuru nshyashya zitaragera ku zindi channel iyariyo yose iyo mu Rwanda. Mwakoze kubana natwe, turabashimiye, nakagaruka mu biganiro by'ubutaha. Ciao ciao.